Hello, nizere ko mumeze neza, muze mbereke ko nshaka gukora imitako myiza yo kumanika ku gikuta ahantu aho ariho hose kandi bikoroheye rwose bitakugoye. Ayo ni amasahani yarashaje urabibona yamaze kuvaho amarange, nyine urumva ntabwo wayariraho urabibona. Ubu rero wasanga wahita uyajugunya. Ntabwo ari byo, ntabwo uhita uyajugunya ahubwo ngwino nkwereke ikindi kintu wahita ukora. Nahise nyafata nyashyira kuri ako kantu murimo kubona k'agafuka kugira ngo nshyireho amarangi, ngiye gusipureyingaho irangi. Rero nifuje ko iyo design ndi buyikorere inyuma y'ayo masahani, so niyo mpamvu mise nyubika aya masahani, nyubika kuri ako gafuka. Ntabwo ari ngombwa ngo ushyire kuri kano gafuka, ushobora kuba ufite n'igikarito. Impamvu nashyizeho agafuka ni ukugira ngo ya marangi ntaza kuyasipureyingira ahandi hantu akaba yahafata kandi atari ngombwa, niyo mpamvu nta yindi. So iyo ni sipureyi y'umukara, abantu muzi ayo marangi murabizi ndayafite ku giciro gito cyane kiri hasi cyane. So uyifuza wambwira ku mabara yose waba ukeneye. Njyewe ngiye gukoresha sipureyi y'umukara, so nahise ntangira gusipureyinga. Murabibona, gusipureyinga neza witonze ukareba ko ahantu hose hagejejeho irangi. Ikindi biba byiza iyo usipureyingiye ahantu hatari umuyaga mwinshi cyangwa se izuba ryinshi cyangwa se ubukonje, nyine ahantu hari igicucu hameze neza. Yego, angaho urabibona nagiye nsipureyinga isahani imwe nayivaho nkajya ku yindi, kandi nka mekinga shuwa ko ahantu hose nshaka gusipureyinga nahasipureyinze. Iri rangi icyiza cyaryo rihita ryuma ku kanya kandi riba rishayininga. Murabibona isahani iragenda igashayininga, nako ahantu hose urisipureyinze imva rihita rishayininga. Ikintu cyiza ngiye nkunda kurusha ibindi byose ni uko rihita ryuma vuba. Uzi kuba ushaka nko gukora nk'akantu cyangwa se ushaka nko nyine ibintu byihuta, murabizi ko time is money. Nta mwanya tuba dufite wo guta ku bintu bigiye bitandukanye, so umuntu aba ashaka ibintu bigira vuba. Rero iri rangi rwose ku muntu ukunda utuntu twihuta kandi twiza ushobora gukoresha iri ngiri. Ahangaha biba birangiye, irangi ryamaze kuma. Nshaka kurishyira ahantu hari akazuba gakeya, ubundi rihita ryuma rwose mu masegonda. Urabibona amasahani yanjye yamaze guhinduka, ntabwo wapfa kumenya ko ari yayandi. So ushaka wowe wasipureyinga n'imbere naho hahinduka, ariko ngiye nshaka gukoresha igice cy'inyuma. So nahise nzana ako gatambaro urimo kubona gafite utwo tubara, niko nashaka gukoresha. Hanyuma ndabanza ndapima neza ndebe ko ibyo nshaka ari gutyo biri bugende, ko biri bukwirweho. Ni byiza ngo upime. Hanyuma ndangije mfata gurugani. Narabibabwiye yuko iyi gurugani rwose ni umuti urayisabwa. Ndayifite ku giciro cyo hasi, ntabwo ihenze kandi murabibona yuko ikora ibintu byinshi pe. Niba ugira videwo zanjye
umutako nshobora gukora hatarimo glue gun ni mikeya pe, ni mikeya. So nagiye mfata ako kenda nkagenda nkahina gutyo, ubundi nkagafatisha ku isahani. Birafata ntabwo byahita bivaho, nshobora guhita uvuga se ubu bintu birafata biramara akanya, biramara akanya rwose n'imyaka kuko nta kintu cyabitandukanye. Glue rwose, iyi glue irafata kandi nayo yuma vuba. Njyewe mba nishakira ibintu bigira vuba bidatinda, so kandi ni buri muntu wese pe, nta muntu ukunda ibintu bimutinza, ibintu bimutwarira umwanya. Nuko nguko rero. Ikintu nakoze ni ukugenda mfatishaho neza, nkabona ko hose hafashe, urabibona ni agatako keza gasa neza. Aho ngaho nahise njya ku yindi sahani ya kabiri, mwabibonye yuko nakoresheje amasahani 3, n'indi ya kabiri nayo nabigenjeje gutyo, naho ni ukugenda mfatishaho hose, ubundi umutako wanjye ukaba urarangiye. Ntabwo bigoye, ntabwo bitinda. Niba ufite akenda ko kaba kameze kose, ufite igitenge wagikoresha ugakora made in Rwanda, cyangwa se ugakoresha n'utwo twenda tuba dusa gutyo, utwo dutambaro tuba dusa gutyo, urabona ko tuba dufite kala nziza kandi birajyanye. So ushobora no kuba isahani wenda wayisizeho irangi ry'umutuku, ry'ubururu, ry'icyatsi se uko ubishaka. Utu tuntu rero ni twiza, turagaragaza nyine ko ari udutako, turasa neza. Nyine umuntu kuri ashobora kuba kabona akavuga se aka kantu kameze gute, kakozwe gute. Rero urabona ko gukora imitako ntabwo ari ibintu bigoye, ntabwo ari ibintu bihenze. Ushobora gukoresha ibyo ufite aho ngaho mu rugo, ugatekereza ukavuga se iki kintu aho kugira ngo nkijugunye nta musaruro cyatanga, nta kindi kintu cyakora. Mbere y'uko ujugunya ikintu icyo ari cyo cyose, ujye ubanza utekereze ko nta kindi kintu gishobora kuvamo kandi kikakubyarira umusaruro. Nta mpamvu yo gushyira ibintu byose muri puberi, oya. Hari igihe akamaro kamwe kaba karangiye, ariko hari akandi kamaro byakumarira. Nk'aya masahani rwose urabibona ntabwo wayarira, ariko urabibona ko tuyakozemo umutako. Mbibutsa niba utarakora subscribe, please kanda aho hantu handitse subscribe, ulayikinge, usharinge, mbese tujye tubana umunsi ku wundi. Mwibuke no gukanda notification. Murakoze, Imana ibarinde.